Uri hehe? Gift yanjye iri hehe? Ariko yama kandi ibyo bibora ntabwo ari byo. Man, reka duhore basi iri joro. Kuri gisi, joyeux anniversaire. Hey! Yes we. Ihisha wowe. Isi sho. Ngo wabaye mwiza, ariko ngo niyo makuru mfite, ngo mu minsi ingahe tumaze tutari kumwe. Hariho isaha kwa kiboko. Wabaye mwiza, nabonye udufoto uri no koga sha. Bagiye kwitamo. Nagize ngo uriya ni kazi uvuyemo. Kasi muri kumwe hehe? Sha video yanyu. Mu Busanza. Yikiza imbere. Ejo nagiye koga nanjye sha. Eh? Nanjye nanagiye kwiyogera. Eh, wabona ariho kabisa. Njye nari nagiye koga. Ndi muri Njye ndagukunda cyane, umukobwa mwiza wanjye. Nanjye ndagukunda chérie, ni ukuri pe. Ngiye kuva live ndye rero, turaza kuganira twiherere impano yawe, mbone ukuntu nyikugezaho. Yego sha. Ah.